Za ndani kabisa muri Rayon Sport. Amakuru ahari ni uko abakinnyi babiri, nubwo bagiye kuba basohoka muri ekipe ya Rayon Sport, ariko umutoza Robertinho kabisa niwe wabwiye bamwe mu bayobozi ko aba bakinnyi uko ari babiri rwose atabashaka muri timu ye cyangwa se mu bakinnyi ari gutoza. Tujye kubabwira impamvu Robertinho zigera nko kuri ebyiri kuri buri mukino, impamvu buri mukinnyi wese avuze ati: "Njye ntago mushaka kubera ibi n'ibi kabisa, kubera izi mpamvu izi n'izi kabisa." Ibyo byose ngiye kubabwira uko byifashe muri Rayon Sport. Robertinho kabisa, ikintu wamenya ni uko Rayon Sport, cyangwa se mu mitoreze ye cyangwa se uko abana n'abakinnyi, Robertinho ni umuntu ukunda kubana n'abakinnyi neza, akaba aba ashaka buri mukinnyi wese ko yamuha umwanya akigaragaza. Robertinho aba ashaka kubana neza n'abakinnyi, umwuka ari mwiza, ni umwe mu bantu ugira vestiaire nziza cyane, akaba azi kubana n'abakinnyi cyane. Ariko ngiye kubabwira ese niki cyatumye uyu mutoza Robertinho Charles Bare abwira bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport ko bagomba gutandukana, cyangwa se ngira ngo ni nawe uri kubigiramo uruhare cyangwa se ari kubigiramo uruhare runini cyane kuba aba bakinnyi uko ari babiri baba bari kugwa muri uku kwa mbere. Tugiye kuba twabirebera hamwe. Abafana ba siporo, nimujye kure, icyo usabwa ni ukureba video yose ukayirangiza, ubundi tukabinyuramo uko bwifashe. Kanda subscribe nimba turakanda subscribe, ubundi wibonere notification cyangwa se inzogera izajya ituma igihe twauploadinze video uzajya uyibona, ukamenya amakuru ari ku mihanda, amakuru ari hanze aha ngaha, amakuru za ndani kabisa uko biba byifashe. Nizeye ko mwasoje ukanda subscribe kandi twimanukire muri aya makuru kabisa. Ndajya mbabwira ngo umutoza Robertinho, reka dusangire ku musore Majaru cyangwa se Aruna Musa Majaliwa. Haruna Musa Majaliwa, bimwe mu bintu umutoza Robertinho yabwiye bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport, yababwiye ko rwose uyu musore atamukeneye muri ekipe ye atoza. Yabwiye abayobozi ko rwose umuntu bita Aruna Musa Majaliwa bashaka bamukura muri ekipe cyangwa se bakaba bamwirukana agasohoka muri ekipe muri uku kwezi kwa mbere, bakamuhereza ibyo bamugomba. Umutoza Robertinho rwose yavuze ko bimwe mu bintu byatumye rwose agenda abona ko uyu musore badakwiye gukomezanya, nibwo hari no ku mukino wa Musanze uyu musore rwose yanze kumukinira match, yanze kumutera match. Umutoza Robertinho, ngira ngo abantu mwarabimenye cyane, Robertinho ararakaye ku rwego ruhambaye. Robertinho rero byose agenda abibona ko uyu musore ari akorogana cyane, kandi koko Majaliwa ni umusore ukorogana cyane cyane. Uyu musore ntabwo ashobotse, aragorana. Ngira ngo imyaka 2 igiye gushira uyu musore rwose atarashyira ibirenge hamwe ngo akine byibuze amezi 4 cyangwa 3, ubone ko ari umusore ushize hamwe. Ikindi nakubwira ni uko kabisa Rayon Sport kabisa, cyangwa se nk'uko nabibabwiye, umutoza Robertinho, mu bindi byatumye Charles Bare kabisa atamubona nka nimero 9, Robertinho ni umutoza rwose, nk'uko nabibabwiye, ushobora ushaka ko buri mukinnyi wese agaragaza amahirwe ye, ubundi vestiaire ikakomeza kuba nziza, nta mukinnyi yimye umwanya. Robertinho yararebye ngabona Charles Bare kabisa ku kintu kigendanye n'ibitego cyangwa se guscoringa mu izamu kabisa, ukabona ko nk'umwataka ibisabwa cyangwa se ibyo akenera kugira ngo atsinde umutoza, ariko Charles Bare yavuze ko rwose ku bintu bigendanye no gutsinda ngo atabona nk'umwataka wafasha Rayon Sport cyangwa se nk'umwataka wamufasha nyine akabona akanyuzwe. Ikindi kintu yavuze ko rwose hagati ye n'umusore Fall Ngagne harimo intera ndende, ngo nta challenge yabaho kabisa, ngo siyabona yakuyemo Fall Ngagne ngo ashyiremo Charles Bare. Ibyo ni bimwe mu byo agiye avuga. Ahita avuga ati: "Munshakire n'umukinnyi ukomeye cyane nimero 9, nshaka competition hagati ya Fall Ngagne n'undi mukinnyi ukomeye cyane, apana Charles Bare." Avuze ko Charles Bare urwego yamubonyeho atari urwo gukompeta n'umusore Fall Ngagne. Ati: "Fall Ngagne aramukopye cyane, mbese ntago ari ibintu wagereranya." Ati: "Ariko mundebere umwataka ukomeye cyane ndebe ko ntagira competition." Aravuga ati: Umusore Furunganya umeze gutya ashobora no kujya kubona ukabona ekipe iramuguze cyangwa se ama ekipe yo hanze. Mfite n'amakuru atandukanye y'abakinnyi bashobora kuba bari kuganirizwa muri Rayon Sport, barimo na Adama. Abasore bashaka kuba bajya hanze bakabagura. Abafana ba Rayon Sport muzabishaka muzabambwire mbakubite iyo dosiye, nayo ndayifite. Abasore barimo rwose bamwereke n'abandi batandukanye. Naho ubundi ndajya mbabwire ngo Charles Bar yazize ko umutoza Robertinho atamubona nk'umwataka mwiza cyane. Nabashishikariza gukanda subscribe kabisa.